Yes, reka nongere ngo ikaze rero ikiganiro ni CMC nkuko nabikubwiraga uyu munsi ko ndaza kuba mfite abashyitsi niba abashyitsi umurimo wabo cyangwa se imirimo yabo kuko bo ni benshi ariko ndaza kuba mfite umwe muri bo ariko umurimo wabo ni ugutuma abantu baseka cyangwa se ni ugutuma abantu bajya muri modu y'ibyishimo yarangije kugera muri studio areka hanyuma tumwakire tugende tuganira byinshi by'umwihariko nkwibutsa ko turi muri triple play turaza kureba n'izuwo mushyitsi turaba dufite nkwibutsa ko muri triple play ni hahandi nkwereka indirimbo eshatu z'umuhanzi umwe yarangije kugera muri studio ntabwo ari umuhanzi ariko noneho akubiyemo ibintu byinshi cyane ni umukomedia ni umwakter ni umutete babita batu travo reka ngo ikaze wa mugabo merci na kabisa CMC ndayikunda abayireba nabo ndabakunda this is Babu right here from the comedy night aha Babu bimeze bite bimeze fresh kabisa yana nkunda ukuntu ukora show yawe ibi ni ibintu kabisa Ni bino tasanga ariko cyazo yurushe subigenzo iyo ndushye ma mugenzi wanje akira nubwo ntararuha kugira ngo uze kumenya uko mbigenza ni gutya mbigenza hanyuma babu ambwira tujye mu bintu byawe bya comedy bimeze bite asha ibintu bya comedy bimeze neza turi gutegura ibintu byinshi na mbese ndashima muri gutegura ibintu byinshi wowe nande njewe na comedy night comedy night ni your company comedy night ni your company hanyuma comedy night igizwe n'abantu bangahe comedy night tugenda twiyongera buri munsi ariko ubu ngubu tumaze kujya ku hantu nka 12 ngira ngo kuko hari abakomedi bashasha tumaze gusayininga cyangwa se kongera muri imari industry hanyuma se tutwinjire ku kantu k'agakomedi banze nkupitira kantu ndebe urashaka nkukubwira no nanga se njenge kukubwira itandukaniro ry'amagambo hari ikibazo kuri mu kibazo hari kuba uri mu byago kuba uri mu kibazo kuba uri mu byago kuba uri mu byago bya danje mu byago bya danje no kuri mu kibazo cya danje no mu kibazo cya ari amagambo atandukanye sasa yutashi wawe urugo ugasanga umugore wawe aratwite cyane cyane utabyiteguye bro aho ufite ikibazo sasa iyo usanga n'umukozi wo mu rugo nawe atwite aho ngaho uri mu byago kubera yuko ntubyiteguye kandi abakobwa babiri baba mu nzu nabo bose sasa iyo usanze utari se w'imwe muri izo nda aho ngaho uri mu bibazo bya danje urumva rero iyo usanze umuzamu ari we papa w'izo ndebye ibyo ni byo byago byatanze Yes, this is Babu from Comedy Night. Hanyuma tukaba turi buze kubana muri Triple Play, akaba ari buze kuduha indirimbo eshatu z'umwartiste we yemera ku giti cye, ariko nanone tukagenda tugaruka kuri gahunda za muzanya hano, twinjire kuri Comedy Night murimo murategura. Ya, sasa turi gutegura festival. Festival za aseko na bayiji karabyana. Isetting neza niyo. Cyangwa warushye mwaki? Wapi nabo ndaro, ari cyangwa ninyakira, tunabona kwakira n'uruha. Aha, twinjire muri festival rero muri gutegura ya comedy. Ya sasa festival ya comedy ni izazamo ni international ugomba kujya ku kanka international comedy festival. Asi muntu mwabonye ikipe mfana kwanza. Harje ni Tottenham Hotspur. Aki ni jezi shaje. Amagare na test. Chagua mani za tu babashe bya sana. But anyway festival ni international comedy festival izazamo abanyamerika babiri. Bavuye New York ni bakora muri New York Comedy Festival amwe muri barayorganiza afite n'icyitwa Comedy Club ni ukuvuga ahantu wisuruha bro Comedy Club nk'uko dusanzwe tujya muri club tugiye kubyina kureba ibimasuro ibimasuro ni ibitwenge bakari bashaka guseka so urabona ko ari ikintu cyiza cyane cyane ku bakomedi bahano mu Rwanda kubera yuko azadutumira ni connection basically twungutse hari umuyapani uzaza kumujya ukora amashow hari yitwa Tokyo Tokyo mu Japan exactly akora comedy night in Japan so indi aonga ndi kuba ndi kugenda ngara ariko reka mbanze ngushyiramo nyine ko no uri kuvuga this is the selfie position so undi ni umugore tegarugori
ava muri Israel ibaze Israel ajano wa Jesus eh kwa Yesu eh ajano kudutaramira eh so na nabandi bavuye Uganda Kenya muri Brazzaville Congo Brazzaville no vigine so na kwakira se cyangwa umeze ba nyakira nacho bazicyo mfudege mfura mfura ayo babu wenda mbere yuko tumaze kubona abantu bazitabira kino gitaramo aba komite bazaba hari nibwo bazaba baturutsemo aturaza kugenda twinjira muri details inyuma ariko noneho nabantu badukurikire abashobo bafite amatsiko yo kureba komedie babu ninde muhanzi wundi yemera njewe nemera hip hop cyane mu Rwanda ngunda Bulldog ngunda Fireman JC ako niwagirwa ko turaza kureba muhanzo abahozo nambo tubarebere cyane oya nahere hano kwa ko ubona isemo no hanze ndashaka kwabya ko nanga abo ni benshi ne so nemera uwitwa 50 cent 50 cent kubera yuko niwe nakuze numva cyane 50 cent mu rugo ba grafere bashyiraga indirimbo za 50 cent kuri kasete zwa Curtis Jackson Curtis Jackson niyo mazina yafite imyaka 42 amaze gusaza arebane hanyuma Curtis Jackson cyangwa se wamenyekanye ku zina rya 50 cent n'ubugiye kuduha triple play kabisa twirukanse cyane indirimbo ya mbere tugiye kureba ya 50 cent yitwa gute yitwa many men kubera many men yo ndimba 50 cent nakunze kwa kwicho na mukunde afite kuna rimba shamo na melody muri agerageza twumve oya ndaza kubatera ariko indirimbo igisoka abantu benshi bajyaga bayitago many men wish death upon me uko niko twaririmba nakurimba nkwambaye headphone abantu batazi ko ari many men ari many men ari indirimbo rero ngira abantu babiri turaba dukurikiye babo nyitura abantu babiri ninyituye abagrafere banje nkaba nyituye n'umukunzi wanje n'umukunzi wa babu nawe arayimutuye hanyuma ingiyi ni indirimbo ya 50 cent ikaba yitwa men hanyuma akaba ari turi muri triple play ariko nanone icyo tugambiriye tukaba turi buze kugenda twinjira kuri detail cyangwa se detail par detail za comedy festival iri gutegurwa n'itsinda ryitwa comedy night igiye kubera hano mu Rwanda reka turebe indirimbo ibashimishije twe turagaruka mu kanya aha indirimbo nziza cyane ya 50 cent kaba indirimbo yitwa Main Man tukaba turi kumwe n'umugabo nagiye kuvugishwa n'umugabo witwa Babu Babu urumva ko nari mwize nawe ndimo ba Main Man ba nawe ayo Babu ano no rero tumaze kureba indirimbo nziza cyane by'umwihariko wanayita umukunzi wawe ariko ubundi menyereye ko abantu batura abakunzi babo uturirimbo tw'urukundo ndagukunda nzapejo nakubonye na sara iyi no ni ukumubwira ko ari abagabo wari bigeze kurasa 50 cent ishuri cyane ne kujya mwereke ariko urukundo ni iki urukundo ni amafaranga ntaga ni amafaranga byose sibyo ni kwishimana kubabarana amafaranga ni ugukene ni ukuvuga umuntu y'umukunda byose ubyiteguye hanyuma tugende twirukanka cyane noneho duhite twinjira mu gitaramo nyirize na kuntu giteguye kizaba yahamye atariki kizabera hehe kwinjira nangaye sasa igitaramo kizabera icyambere kizaba iminsi itatu ntabwo ari igitaramo kimwe ni byinshi bingane ni iminsi itatu kuko ni festival so ikibazo cyambere twashaka kuvanaho ni ukuvuga abantu benshi baje muri show zacu bavuga ngo ururimi igifaransa ntabwo cyari kirimo ngo ikinyarwanda n'igiceya so twarabitandukanyije umunsi w'ikinyarwanda umunsi w'igifaransa n'umunsi w'icyongereza so iminsi ibiri ya mbere ariyo kinyarwanda umunsi w'ikinyarwanda n'igifaransa uzabera ahitwa One love, kwa Rasta. Bizabera one love kwinjira uguze itike ubungubu akiri kare ni 4 kuri isho imwe ariko ushobora kugura itike y'ibihumbi 10 tukaguhereza tike ya hanyuma rero akira ariko ndukurikundira mu mibare komeza ubabwire bahamakuru njyewe n'unyigi kabisa sasa indi show izaba itariki enye muri Radisson Blu ngo bizaba nangahe Radisson Blu bizaba ariko uguze yatike y'ibihumbi 10 ufite ya ufite bitaramo whole weekend ni ukuvuga muzatangira kuwa gatanu kuwa gatandatu no ku cyumweru ni kuri uyu wa gatanu oya ni kuwa kane kuwa gatanu ubwo bizaba ariko tariki ebyiri eshatu n'enye
Okay, hanyuma rero noneho twinjira hano mu Rwanda kuri festival tuzasangamo abahe ba comedy noneho. Mu Rwanda twavuze kuba kuri festival ntabwo ushaka comedy night ariyo yonyine isabirimo. So turashaka no kuvuga n'aba comedy, you know, bamaze igihe bari hano hanze bakora bashaka kuba batari no muri comedy night ariwe Clapton Chibonke. Chibonke ndamuzi. Uramuzi hari na Julius Chita na fata telefoni mana. Eh haza. Ah Julius Chita uri mango. Ah monster za kurebira hamwe bioski azose boskizo. No muntu ugenda asubana mama amazi amajwi yabantu. Amajwi yabantu. Imitating amajwi ho bagafata baba kamuterekano mu njwi. Kandi tudas. Abantu imitating ni beza kurusha. Anyway. So tuzati kumwe nabo Julius Chita na Clapton Chibonke. How about you? Nanje nzaba ndiho na Mika na Michael Hervé Arthur Zabahari Michael Zabahari Divin Joshua Com Factory yose zabiri hari ya dushanzwe dukora show. So umunsi w'ikinyarwanda nawe umeze neza kabisa, w'igifaransa ba azaza wa undi Congo Brazzaville haze wa Guinée wakoranye na ba Michael muri njita parlement du Rire. Parlement de Rille, mon France. Hey, kumburu anglophone, man. Est-ce qu'on a écrit le kinyarwanda phone? Indirimbo yana ni aba nabwo avugisha umukunzi we. So abafunze amubaza ese mu bibazo ndimo wagumana nanjye. Okay, tumaze kureba indirimbo ya 50 Cent nziza cyane yitwa ibibazo 21, hanyuma atugera ku musozo cyane ko amasaha ari kwirukanka kubera iki mutategereje ku mukomediye w'umukobwa. Umukomediye w'umukobwa actually arahari muri Com Factory umwe witwa Nakato twazamuye. Azaba nawe ahari. Hari uwo mukobwa wundi uri buve muri Israel. Hari umwe wagomba kuva muri Kenya ariko ntibirarangira neza, ariko hari n'umuganda. Hari n'umuganda. So urabona hari abakobwa nabo barimo. Bazaba hari n'abakobwa. Anono wakwizeza iki ku bantu bazitabira iyi festival ya comedy? Nabizeza yuko bizaba ari danje. Niyo show ya mbere tugiye gukora, abantu bose ndashaka abantu bose bazaze barebe kuko imyiteguro ni danje. Ese ubundi bayi kunshura kangaya? Ni ubwo bwa mbere. Ni ya mbere. International ya. Reka twibutse abantu amatariki no kwinjira naho bizabera. Amatariki ni itariki kugera ku itariki ya ebyiri kugeza ku itariki enye. Aha, itariki ya ebyiri ni ya gatatu bizabera hariya One Love. One Love Quarast. Quarast. Itariki ya kane bizabera Radisson Blue. Kabisa kugura itike ibihumbi icumi ukabona nuza yose, weekend yose. Weekend yose umeze neza cyane. Twirukanke tujye ku ndirimbo ya gatatu noneho ugiye guhitiramo abantu turi muri Triple Play. Ya gatatu ni nayo yitwa We Up, ari kumwe na Kendrick Lamar wa 50 Cent. Impamvu nayo ikuze ni uko 50 Cent nawe ari mu bantu bafashe Kendrick Lamar kuzamuka. Kubera ko ba Dr. Dre nawe bafashe 50 Cent. So icyo gihe 50 Cent yari mustari Kendrick Lamar gitangira bose nabakundaga, ariko kubona feature yabo mbese uko ari babiri mu ndirimbo imwe byarashimishije cyane. So nanjye ndashimira. Hanyuma rero abakomedi bawe batabashije kuboneka, iyo baba bari hano byari kugenda bite cyangwa n'ubuye butumwa nabo bageneye, ariko baretse nkaza bakohereza kundi munsi ari ibisazi tu. Ariko nabo ndabasuza, turi muri byinshi turi gutegura, abantu bamwe bari gukora inama, ahandi abandi bari mu yandi ma interviews. So ariko bazazana, hari n'amatike nzahereza Boskizo kugira ngo muzatsindire kuza kabisa muri show. Sibyo ndabemerera. Nakira nanjye narushe. Hanyuma noneho ukuntu tugiye kubigenza, indirimbo ya gatatu ni wowe ugiye kuyirekura cyangwa uyibahe kwa kundi nanjye wabonye imbuga. Indirimbo yitwa gutya na gutya kuri abana bibiri n'ibiki ibashimisha. Sawa. Indirimbo yitwa gutya na gutya kuri abana ibashimisha. Sikwavuze.
Yeah, indimo ni ya 50 Cent na Kendrick Lamar itwa We Up and yakorewe New York cyangwa muri America sinzi ariko tu mwese kabajereho kabisa tukomeze tuzamuke we all going up ari abanyamakuru ari abahanzi ari mwebwe twese let's go up. Angaya nguko uwo mugabo rera akaba yitwaga Babu aturuka muri Com Factory bari gutegura festival izaba yitwa festival ya comedy hanyuma akaba ariwe utugejeje ku musozo w'ikiganiro reka mwese twabanye mbabwire ngo bye bye hanyuma ikiganiro CMC naho butaha kandi nakagaruka ndabakunda cyane niba ukunda CMC awuri hose wigurira icupa wigurira icyo kunywa yaba irikonje cyangwa sirishyushye iki kugera ku mutima nge we reka tuzongera ubutaha amazina yange ni Sengabo Jean Bosco Boys Kazo Sebos Eke papa mtosofa takoma vuta gasetu mbonyo Mwenet spesia sispande oprafo Avek sionyo brand chao chao bye Ndawa kunda chane ndawa kunda bye Rikatuzo njere ubuta